Murakaza neza kumenya City TV. Reka kongere tujye tubane. Akanye ngiye kubagezaho kandi gasomo kibanze. Abantu bakunda guhindagura cyangwa kwetinga gukora soft video. Yenda bari gukora nka video cyangwa movie. Hari application tujye dukunda gukoresha bita Vsdc. Video editor ni software editing amafoto editing ahenshi kuna gukoreshwa editing ama video tuya saving muri format zitandukanye. Reka rero turebere hamwe uburyo wa savingamo video yawe ukayisavinga muri format ushaka, yenda gusavinga video yawe mu buryo bwa video uzayuploadinga kuri rubuga rwa YouTube uburyo wayikoramo. Iyi software rero Vsdc video editor ni software nziza cyane ivasha gukoresha mu bijyanye n'ibintu bitandukanye. Ako tujye kurebamo aka components kamwe n'uburyo video yawe wayikozemo usanzwe abenshi muzikoreramo, ukayisavinga mu buryo butandukanye, ukayisavinga ni video irimo ukaba wayikoresha usavinga video ukabasha kuyaprodinga kuri YouTube cyangwa ukabasha kuyohereza mu buryo butandukanye. Harimo uburyo bwinshi bwo gusavingamo video rero yawe. Uburyo bwo gusavingamo video yawe bitandukanye bwinshi. Kugira ngo uyisavinge tugiye kureba hari uburyo twakomatanyije amavideo menshi hano murabibona amareyazi atandukanye. Tugiye tugenda tubihuza tugire video imwe. Iyo ugiye ku exportinga rero cyangwa kuyisavinga ku buryo wayaprodinga kuri YouTube cyangwa ukajya kuri ukayeza abandi kuri flash cyangwa iki, harimo format nyinshi zo kuyisavingamo. Uburyo bwo kuyexportinga rero twebwe tugiye gukoresha ni uburyo bwo kuyexportinga ikintu tuzashyira kuri YouTube. Tuhite tuza tujye muri export project. Hariya hejuru uyu muri export project by default cyangwa mu buryo bwa busanzwe cyangwa uburyo bw'ako kanya iba yisavinze mu buryo wayirebera kuri mashini. Urabona tubona hano ko ari default PC. Hano ari project niryo zina ifashe by default, ifite pixeli runaka resolution yayo, ibi nibyo biyiranga iyi video yanjye. Hano hasi hari ubundi buryo height ayingana gute, width ayingana gute. Ariko twagera hano muri project hari uburyo isavinzemo, hari choice hano zijya muri zingahe uri bwate wa saving abo wa exportinga muri bwa PC ku machine, get video file for playing on your personal computer uzakina ku machine yawe. Ni uburyo ni zi format ni uhitamo muri uburyo izaba ifite VMP GMP ikemera gusoma ibi uburyo bwa hano ariko buri bari kutwereka ni muri bwa format ya AV. Convert video file to AV format MPG. Izindi ubwoko bwose wa saving amwe za video za ya video yacu maze gukorera muri Vsdc. Uburyo rero urabona ko ntabwo kuri YouTube burimo, nta MP4 irimo. Ese ni gute ukabona iyo MP4? Beko bwaho twayikura rero, kora subscribe, kora konda kuka kuri amagambo ari subscribe cyangwa sabone kugira ngo ubashe kujya kubana natwe muri ibiganiro bitandukanye turi gukora. Kanda kuri aho hantu rero kandi no kugazujya kugira ngo ibiganiro dushyizeho ako kanya ujye uhita ubibona. Uwabikoze turamushimiye, kandi n'utarabikora nawe turamushishikariza ko twabana nawe akabasha kujya yunguka ubumenyi butandukanye mu ikoranabuhanga. Reka dusavinge iyi ntuza yacu, iyi video yacu mu buryo bwa MP4 muzi ko arizo zishobora gukoreshwa kuri YouTube. Kugira ngo bisavingemo hano hari uburyo bwinshi butandukanye, format zitandukanye. Hano ushaka tuzireba zose cyangwa ukareba imwe imwe kuri imwe ngizi ushaka kuzireba. Kuko ngo ushobora kusavinga mu buryo nzajya nyiprengera kuri mashini yanjye, ushobora kuzashyira ku buryo nzajya nyiprengera ku dutelefone twatumye kwa 3GPG inahinduye na MP4, ku dutelefone tumwe kwa mobile, ushobora kuyisavinga mu buryo bwa Android kuri smartphone, kuri Apple, kuri DVD, kuri web. Format nziza rero yo kuri YouTube turayizi ko ari MP4. Kugira ngo ubibone rero MP4 duhitamo kuyisavinga mu buryo bwa MP kuri web. Iyo dukisize selecting for web, wahita ubona hano ko hatuha information create video files for playing in web. Choosing this option you will be able to convert video files to MP4, FLAV, SWF, GIFT, APG, any video format. Izi ni four format iyo twari dukeneye n'iri ya MP4. Urahita usiza hano ariyo wahisemo, uhita ubona hano for YouTube. Ibi birahari convert file
video files for YouTube uploading yiyi cyangwa ukaza ugabanduka saving aho convert video to mp4 hano ubwo ushatwa abanduka igira muri mp4 no kurika yati ba mp4 rahita bibona ari yako ibaye mp4 cyangwa hitamo muri uburyo bwa YouTube nkinze kuri YouTube kuri igata yihera format hano hasi bitome bibona none hano nkaza nkakinginga name izindi zitwa nkahita nshyaho irindi zina ryayo umara kurishyiraho izina ryayo warangiza ukagira save ishaka kugira ngo isimbuze yari irimo cyangwa ukabanza ugahindura izina ugashyiraho n'akandi kantu kuko ryari risanzwe ririmo ahiza ngagira save nyumaze kugira save hano ritari iza ariko akahita kwereka output aho yisevinze hariyo by default rero muri format duhisemo ya YouTube hano itizana ibyo bita profile ya yitwa full HD high definition meet ni itikwereka cyangwa kayisebe muri 720 nayo ni format nziza ziringaniye ariko inyize nibishyize muri full HD ni kuvuga ngo resolution yayo iraba yizewe ni iraba ifite resolution ya kangahe 1080 kuri 720 pixel niyo resolution yari iza iri bufiteho ifiteho ubwo buryo ni bwo bwo gusavingamo video cyangwa kayisebe muri mp4 tuhisemo mp4 hano Nikuwa kuna mp4 hani na hii ya formati Aliku maita wana kwa profile hano ite hinduka Ika hinduka mp4 na full HD fite Na high definition fite Ila iti isave njamo by default Murio mga kara kanu Ula iti wana ave Nikuwa kari hoba by default Kwa nchisa kuri nusa YouTube rate wana kwa li full HD iti wana Wani kwa uriyo kwa isave njamo uriyo kwa ize Kwa iti wana kwa ifite formati nziza cyangwa ugahitamo niba ushaka kuyisevinga kuri Instagram wakirika hano kuri Instagram uhita ubona Instagram tuba ari video dutuwa cyane uhita ubona ko hano muri profile uko gahita kangana gahita kaba nuza scale ya ibitiwe ntoya cyane uko gahita kagira size re 80 na nuza ziba ngo ntoya cyane amapixeli mato 3600 washanga cyakwishya kuri se kuri Facebook nayo rahita ubona ko irahinduka ihita none ijya kuri Facebook ibita 1920 PHD ntabwo ari full HD kuri YouTube ho iba ari full rahita ubona ko hano bihita bihinduka niyi nizo automatically ihita ifata Instagram kaba ari gatoya rero nuko kangana kaba ari gatoya cyane rwose ni Facebook Twitter kuri Twitter nayo irahita iba kuri Twitter nyine ihita ijya video yo kuri Twitter kuyo iba ari short cyane rahita yikompatinga kuyo kaba gatoya cyane ubundi bwo buryo nababwiramo tu savingamo kwarangiza mutumaze guhitamo format dushaka ku savingamo urugero niba ari yo kuri Twitter akaba ari gatoya cyane kuri yo kuri Instagram muri kureba kuri Twitter iba igaragara neza nibura warangiza ugahita uzana kuri pattern yanditseho export project iyo akirise gutya ukaza ukiga kuri continue uhita utangira kujya gute kuyikombatinga turero rete tubibona utangiye kuyikombatinga mara rete mubibona ko turimo tuyikombatinga niyo kuri Twitter niko twahise mu gato bibona no ko igiye gute exportinga iyi ha ya format ya mp4 no kuri tubire ni kuri wabigenza bita birangira ushatse gusukansaringa iyi noza ni gukora na stopinga nashaka gukomeza kuyikombatinga Murakoze rero mukomeze mukore subscribe kuri channel yacu tukomeze tugende twungana ibitekerezo mu byo bitandukanye tukabibutsa ko twari muturebera hamwe uburyo wa savingamo video yawe editingiye muri video software yitwa Vsdc ukayisavinga mu buryo bwa YouTube mu buryo bwa Instagram mu buryo bwa Facebook mu buryo kwishyira kuri Twitter uburyo wakora video igendanye na social media ushaka kwishyiraho murakoze murakarama mukomeze mukubwe neza mukora subscribe mukanda kuri subscribe cyangwa sabone abakoresha imigi y'Igifaransa akoresha icyongereza ni subscribe comment mukora commentary mukora comment mukora share partage muherekanya na bagenzi banyu kugira ngo babashe kubona ibiganiro tukigira tubashyiraho murakoze murakarama mwari kubona Francis nkuko bisanzwe teka